Ikipe ya Gorira iri kwakira Rayon Sport umukino ubanza byari 2-2 Abedi niho yigaragarije umunsi umuntu yamwitega Ephraim. Ikipe ya Gorira irakira Rayon Sport mu mukino ugoye. Rayon Sport ntizigitega Abedi izareka aba ayitungura ariko atsinda 2 sinari impari. Ephraim yamuvuze iki? Ephraim yarumye yararuciye ararumira 2 nyine none se ntiyabitsinze. Urashaka kuvuga ko atabitsinze se? Uzi biriya bitego ukuntu mbifata ngewe nka byende 2 Sefu yatsinze kuri Muhazi. Sefu yakubitaga ibitego by'imitwe atarebayo. Avec les imitwe. Sayo igitego yatsinze Muhazi. biriya ntabwo ari Gusa hiti nubwo yari yatsinze 2. Imikino ibanza kimwe cya kabiri mu gikombe cy'amahoro izaba ku itariki 15 na 16 z'ukwezi kwa 4. Nyuma yo icyumweru cyo kwibuka. Hanyuma returi betariki 22 na 23 ndimo mbishaka. Tukwira kuri match yari. Ngabo makuru Ikipe ya Rayon Sport rero ubwo ngubwo iraza gukina na Gorilla Football Club uyu munsi. Ni ekipe yishimira kuba yagaruye abakinyi bayo ba Keve ba Suleiman Dafe ba Yusu Dianye. Ku munsi w'ejo yakoze imyitozo kandi ngo bose bari tayari rwose. Umutoza they are ready for selection. Mutoza nabihitamo arabakoresha ku buryo umuntu yavuga ati reka tuze kureba uko bimeze. Ariko ubwo abayobozi b'ikipe begereye abakinnyi barababwira bati mwebwe mugende mukora inama mutubwire icyo mwifuza ariko dutsinde match 2 zo muri iki cyumweru. Uyu munsi ku manywa abakinnyi bagiye kongera kubonana n'abayobozi ba Rayon Sport ku buryo motivation bayishyira ku rwego rwo hejuru. Abakinnyi ibyo bifuza bakabibona kandi hari n'ibyo babifuza baba bahawe mbere ibafasha kwitegura umukino. Amavubi azatangira kampu ryari kuwa mbere uko bigaragara. bivuze ngo barajya muri kampu tariki 10 match ya kabiri 25 bafite byibuze ibyumweru 2. Aperi yaraye ko iteye intambwe yayo ya mbere. Ubu bari muri mood bameze neza yo gutegura derby uko baba bakomeje kose. Rayon Sport igiye gukina nyuma yayo. Rayon Sport urugendo rwayo rwo mu gikombe cy'amahoro n'uyu munsi baza guca akarongo ko gukomeza cyangwa guhagarara kandi ruragoye kuko banganyije 2-2 hanze kandi ntabwo bemerewe kunganya ubusa ku busa nka Aperi. Kandi nayo makosa ya arbitrage twaraye tubonye twizeye ko uyu munsi tutari buyabone. Urayashaka se? Oya je nkunda fairness ntabwo mvise ikintu mvuze. Ndi kugaragaza uburyo kuri Rayon bigoye iri bugoke iri buvunike ubwo ifite abasevuzi impuza ariko se baraye bakoze simpuza amahanga. Oya arega niyo makosa yarayakozwe rukuntu yigiraho ukavuga ati ntago makosa mugenzi wanjye yakoze nakongera kuyasubiramo. Ibintu bibaye iminsi 2 kandi babarezwa muri departement imwe ya arbitrage byaba ari bibi. Amakuru turanabigarukaho. Reka nabari mfite nuko uyu musifuzi witwa Emmanuel Habumugisha yagomba gusifura derby. Propozo ya mbere yakozwe na departement na komisiyo. Usibye ko hari abantu benshi babiganira buriya tese ntimutsinze derby ntabwo n'importe kinaga avuga so gutsindwa gusa baba bagomba ibihano aba urumva wibeshye waba utibeshye ntabwo Lu ntabwo yabyuka ngo ashyire hari abasifuzi ngo avuge ngo barasifura derby. Hari inzira nyinshi binyuramo ariko propozo bari batanze haba Lu Ambroise nuko Cicyuri yagomba kuba ari hagati nk'umusifuzi wo hagati. Premier assistant ari Karangwa Justin, deuxième assistant ari Habumugisha uyu nguye Emmanuel. Iyo batarabitangaza bishobora guhinduka segonda kurindi kuko derby heru matchale yagomba gusifurwa na Jean Paul. Abantu barabilikinga barabivuga ko Jean Paul ariyo bayihaye barihindura bayiha Moise. Uziko muri federation bageze kuri level yuko bapanga umusifuzi hagati mpuzamahanga tuzi uba ari honete yareba basista bamuhaye akabyanga match akayanga kabate bamuhaye Karangwa Jise ndamuzi ibyo akora ndabizi nabo bakorana ndabazi nanjye baranteze akabyanga ibyo ngibyo muri komisiyo ya arbitrage birimo. Ubwo twarimo tuvuga kuri iyi match ko Rayon Sport itemerewe ikosa
match y'uyu munsi qualification ni ukubategurira derby ariko kandi no gutsinda match y'uyu munsi derby niyo bayitakaza haba hari andi mahirwe yo kuzikosora muri champion ariko ahangaha separoka ntabwo ariko bimeze ahangaha ni du cyangwa suvemo kandi gorira yakaniye bibiri hanze kwa Rayon Sport ubusa ku busa kimwe Rayon Sport iravamo kandi twarabonye ko ibitego bya Rayon Sport muri iyi minsi nubwo yagaruye king of assist muhireke arazihande yagala buri abaye king of assist yabaye king of assist ko afite uwaziheza ariko senga bundi Adurayi bamukinije ku icyenda arabanzamo bamukinishe ku icyenda umwanya we ko Adurayi Jalo abanzamo rwose niba mushyire ku icyenda n'ujya kumuhengeka oya wenda ajyemo byange biragoye bamusimbuza ariko nta kintu icyenda niba muvuga ko ari top scorer wavuye muri Bisa Lodi Abedi biramahire muri 11 ubwo rero nuko bihagaze Abedi Donature ni umupointer ni umunimerikene oya Donature byagorana ko atabaye pointe yagira undi mwanya none akina Abedi ko muzi bunde muri za polisi akina ku ruhande yakifashishwa mu myanya yose oya nuko icyo gihe hari bana ba Dani basa nk'abamurusha ariko Abedi no mu mavu hamagarwa nk'umwataka numero 9 rwose ubwo rero tujye twamenye ko uyu mukino warangiye sinaba equipe yamashiye kwikarifiya muri iyi match iri saa 12 ariko cyane ubwo gorira Nikedi dafite wari yeruje gihomba gikomeye muri Messi yarema bafasha Kedi